kubera iki wahisemo Nyagahene? Hari abakinnyi benshi bakinanye na Nyagahene n'umuntu ubona ukabona ni abanyabiraka barahari benshi, kubera iki wahisemo Nyagahene? Oh, njyewe njya kumuhitamo banza umbarize Kiramana amazina y'abana be twumve ko nawe nta buripurimo yitwa bande amazina y'abana arakenewe. Nabonye ukuntu wafashe icyemezo cyo guhindura ubuzima Nyagahene, numva ndabikunze mani. Ese mbere y'uko ubuhindura bwari bumeze gute, kugira ngo tuzamenye wabuhinduye gute? Njye nabaninze imyaka igera mu 8. Warabaninze kabisa. Hehe, kuwe muhanda? Kubisa imara mu biryo rwanda. Oya. Ubwo ndetse wari wamushyiriye ubufilime kuri CD. Yafatishije filime we, ahubwo umumama yaraje kureba inshuti yiwe niwe wafatishaga filime wanjye. Ubu ariho umubona? Niwe wampayemo pasi nyine. Bari tubwire ukuntu wamubwiye ibintu wamukundiye cyangwa wamukundiye, tubabarire ubwo nabyo ubona icyo gihe byatumye akwemera. Ngenda nabibuka imitoma namuteye icyo gihe. Najyaga nyikoresha cyane. Umutoma wamuteye wajya gukoresha cyane. Nagiraga imitoma mwaziteguye ra. Kanyombya na Nyagahene none ukeneye umuzamu. Ukeneye umuzamu? The Choice Live. Oya kandi nabwiye ati kame nibwo nseka. Ntabwo nabwiye. Ntabwo kumwangiza. Oh. Wabyumvise? Ntabyo nanzongera kuguha. Umuntu se ko atanga icyo afite ubwo niryo uba ufite nyine. Wambi ibyo udafite. Ubwo rero ntaryo uzongera kubona. Ahubwo uri tungiye iki? Kubera wowe. Ufite udukinisho tw'abana mu rugo kubera abana bawe baza kunsura. Wowe se ntukina? Ntabwo ukina. Nubwo wenda uba uri wenyine. Ese uracyabikora we? Uzi ko akibikora abana. Aracyakina wenyine. Isa ako pita jya wumva ukuntu useka nk'abantu batagira amafaranga. Ari kumvitse ko hari ayo umuntu ufite amafaranga. Ndakenye bro, ibyo byose simbihaka. Umva umupapa ari kuraseka. Ndi ukuntu aba yicaye. Gake gake. Reba umupapa ukuntu aba yicaye, ukuntu aba aseka. Ariko Kiramani, ari njye njye njya numva navuga ibintu na Kiramani. Mani yatumye numva nahakorera amafaranga. Kubera? Mani yambwiye amafaranga ngo atange ngo ku bikinisho by'abana. Ngo bona no yambwiye ngo bamukoreye ngo bamukoreye discount. Yarangaye. Miliyoni zingahe inshuro zimwari nta nubwo nakwirwa mbisubira ngo kabiri. Ndavuga nti n'ibya fibita n'ibikinisho kugurira perifuta. Siko savuze. Iyo bigeze mu gukinura navugishwa. Siko uvuze. Aravuze ngo aya nayo ni ibya fibita. Kumpindura perifuta. Bavuga ibintu byo gukina ukavugishwa. Shakira ma urasa neza wambariye uyu munsi mwa. Mu cyumba imbere ya miruwari. Oya, hari n'abantu bambarira rega muri dushe. Kugira usa neza biterwa n'uwo kwambitse. Yego rata. Abavandimwe bafite ibicuruzwa imyenda. Bamwita Urugero Fashion. Urugero Fashion? Ndamuzi ariko ni umusista. Yakoreraga hano kwa Rwahama. Asigaye akorera he? Imyanya i Remera. I Remera. So kuki utazanye na Nyagahene koko? Nyagahene ntabwo nshaka aza ataragira proje nyine aza kuvuga cyangwa wamubuza umuntu ntabwo yamubura ntabwo namubura mbamufite mfite abavandimwe we girlfriend we ntabwo namubura wenda we wamubura ko utari ugiye kumuhindurira ubuzima ariko se Kiramani ugiye kumuhindurira ubuzima yamubura. Uribuze kitiri mu makuru. Tubona kubona amafaranga byoroshye. Ariko Peter reka nkwereke. Reka tubaze dusezerere maranata. Buriya twabasezerere nta n'iyindi ndego. Oya twabasezerere. Yanyu yitwa? Maranata Family Choir. Maranata Family Choir. Kuri za Instagram n'ama social media. Hose ni Maranata Family Choir. Wewe witwa nde? Uwihirwe Mikaya. Wewe witwa nde? Joy Mulisa. Nanjye mbaze umugabo. Oya. Kubirwanira rata wewe nawe witwa. Nitwa Niyo Gakiza Bripo. Niyo Gakiza? Ibaze niyo uza kunywa amayoga sha? Yawe. Shari ukuntu umubyeyi akuzirika mu. Ibaze Niyo Gakiza ari kuvuga ngo zana irindi. Izina rya kabiri se wararyumvishe kuko ukunda kwihutira kuvuga. Ngiye numvishe ibyamfashe nawe ibyamfashe. Irya mbere wararyumvishe. Irya kabiri ni irihe rata? Bripo. Ine.
Wende urete. Wacyaje sakuzo cyavugaga ngo kamanutse kibarangwa. Urete. Ngo sinzatsura yo ndakambura taka. Grindi niri. Indi ni buripo. Buripo. Buri buripo buripo buripo. Buripo. Ubwo bikavuga iki se? Wangu na mazina bateranyije ya gapena na petitse. Brice plus Paula. Eh bakita kwita buripo. Ubwo mu byara nko wa gatatu bari guhita nawe bavuga no. Ariko abantu bagira inzika. Ubwo yo amazina bari bitsa abana nti arabahagije. Uryo bayaguhinira. Bazaba buri twin one. Ariko buripo ni akazi. Ababyeyi bariyenza. Ese abo bantu baracyariho. Gweza amazina yawe. Ariko ni byiza. Ahubwo umpaye agatekerezo. Wenda bitabye Imana ukabyara urwibutso. Rero bakumusare. Tiyo nkubonye shari bukamo Brice na mama. Eh buripo. Ariko ako kazi bisaba cyane. Eh. Ababyeyi n'abantu bari siri. Sawa reka tubashimire. Arya no kuri Instagram na hose ni Maranatha Family. Yego. Sawa reka tubashimire tunabareke dura abana b'abakobwa baryama kare. Mugiye kuryama cyangwa mugiye outside. Mugiye. So urashaka kuza kubasanga yo ko mbona ubaza umuntu ndi kuvuga ngo uje cyangwa wabo mugiye eh namushyize mu byubahiro mugiye ndabonde bahereka so kumeze nkaho mwarimu bavuga ngo stand up oya ahubwo nuze yigeze kuvuga ngana umunyamakuru KNC yaravuze ngo naramwibone nka Vicky Mendes so Maranatha turabashimiye murakoze cyane kabisa abantu barebe indirimbo zanyu kuri Maranatha Family Choir hari indirimbo nabonye yanyu meruka kujya hari inyigisha na Butera Knowless ubwo n'izindi zose basangaho blessings Maranatha mwami Yesu naze fresh cyane twakomeje kirama eh umbye banzo bari ze kirama na mazina y'abana be twumve ko nawe nta buri buri nitwa bande Urakeneye. Ubu tipe ni umukire Imana umva ukuntu navuga byonyine. Ese si ibyo byawe uvuga nk'injeretari. Umukuru nanjye ndi kuvuga nk'amabati. Ndi guhubangana. Ndi guhubangana. Umva umukire ko batuje. Ukuntu aba yicaye urabona ko. Ihi. Niko ye. Urasa neza. Kiramani nibyo bintu bye. No Kiramani. Abarimo aragenda akora ibintu bya danje mane. Nabonye ukuntu wafashe icyemezo cyo guhindura ubuzima nyagahene numva ndabikunze mane. Ese mbere y'uko ubuhindura bwari bumeze gute kugira ngo tuzamenye wabuhinduye gute mbere y'uko ufata icyemezo cyo kuba ugiye kubuhindura njye sinzi aho muri gukura ijambo guhindura urabona mbere reka tubyite ko nta akazi yari afite yakoraga ibiganiro ariko okay yakoraga ibiganiro ugatwara ko yari umunyabiraka wenda umunyabiraka this time rero ni umukozi permanent uhembwa ku kwezi ufite kandi ahantu akora nyine hizewe ndumva ari ibyo ngibyo yego kubera iki wahisemo Nyagahene hari abakinnyi benshi bakiranye na Nyagahene n'umuntu ubona ukabona ni abanyabiraka barahari benshi kubera iki wahisemo Nyagahene njyewe njya kumuhitamo nta nubwo nashakaga umukinnyi muri ako kanya kuko mfite abakinnyi benshi ni uko nari nicaye bari gushutinga ubona uba wicaye nawe uri gusikoringa kuri tiktok mbona kari akavidewo kiwe numva birambabaje cyane akavidewo yarimo aravuga ko atazongera gukina filime kwa konyine nta kintu yabikuyemo ari gusaba ubufasha ngo agire ipana rimwe ngo n'inkweto zimwe nibyo yirirwamo and then nibwo nabajije ka video bora umwana yabibonye aravuga ati yego koko amaze iminsi eh ndavuga ati ashobora ko umuntu se w'umustari twakuze dufana byagenda byaba bimeze bityo bitaba ati nabona nimero ze yose ati wamukorera ko nta telefone agira ndavuga niyo kureka mbere kongera social media n'ubundi aba ari ako kanya kurangisha ikintu nahise mfata ka video kiwe nereka ndi gukareba navuga ati mumu nshakire iminsi itarenze icumi bamaze guhita bamumbonera yego ndavuga ati murabona ko bisa ahise aboneka ndamuhamagara rero ndamubwira ni Kiramani ngo ngo Kiramani ngo ndakwemera ndamenya rero ntabwo mbonye aka video kawe sorry kabisa cyambabaje ariko wewe no sawa no muntu ntago nshaka kongera kubona nyine uriya muntu ushaka bihinduka ushaka bindi ku wundi muntu utandukanye n'uriya byo kwiheba umva yari nihebye babona n'urazongera gukina n'iki
ndashaka rero bihinduke nongere kwiheba wundi mundi muntu none usaza ejo tuzabonana ejo mukubona rero nibwo emi ya nyawe ya munchakiye ndamwe ni cyageze mubaje mugaca muri saro bakamutunganya ejo hanyuma kazaza tukabonana turona rero turaganira mutamubwira di pore ngere nakuze ngufana ntago nakwishimira kukubona ubayeho wihebye kandi hari icyo maze kugeraho kandi cyangwa ari ubushobozi mfite rero nunyemerera ugahinduka ndishwa neza ko nanjye nzahindura nyine hari icyo nzahindura singukuye ku nzoga uzagerageza ariko ntibizica akazi kawe nibyo nibwo yatangiye gukora ndashimira Imana nyine ko iminsi twahanye aba yabyubahirije ntabwo ujya kumuhamagara arakwihamagara ati turakorera hehe akaza nacupa na rimwe ririmo hanyuma nyuma yaho sinzi nimba yanywa cyatayanywa ariko nzi ko iminsi agomba kuza kuri shuti tumara ibyumweru bibiri ntabwo ndamubona yayo imwe ubona ari ukubera iki bamwe mu bakinnyi bagize amasikise mu bihe byashize ba filime ubusanga bamwe muri bo ntabwo ari bose n'ubundi of course ariko babayeho ubuzima budashimishije nukubanga n'akazi bafite nyine n'akazi bafite urumva mbere bacuruzaga by'ama CD bahita haza system ya YouTube yo ntabwo bari bayizi rero nubwo byabagoye bagenda babura akazi gutyo kandi no kwiyunga n'abari muri izo system nabwo bikagora kuko ngira ngo YouTube yashoboraga kuzaho abagiye kuyikoresha bakabanza gukoresha nyine bane bari ku masix bari bafite amasix nyine bazwi kugira ngo babe aribo bahita bakoresha ntabwo mwigeze mugerageza se kwegera n'undi w'abakinnyi bari basanzwe bahari mwebwe ubwo mwazaga YouTube biza nge rero negereye bano bandi basanzwe bakora bari abandi nabo nimba bafite amakuru numvaga baranabivuyemo deja rero ngo negereye bano bandi nyine ugiye ubona ko nge nkorana n'abangenzi nari ingore bano bandi bakuru nyine bari basanzwe banakora n'uwo negereye abandi rero nabo nza kumenya ko bahari n'akazi batanu gafite inyuma nibwo nahise mvugaga ngira icyo nkora uzi ko rero narishyizemo nanjye ko aribo babishatse kureka gukina njye ntabwo nabitekereza ni ukuvuga ngo biba bigaragara ni ukuvuga ngo hari igihe ibihe bihinduka kwiyadaputa kuri ibyo bikakugora noneho ntunashake gutera intambwe ngo ugane abandi ubona abari muri iyo sisiteme kagwe nk'urugero nk'umuraperi nka Bull Dogg si byo uzamubona ari kumwe n'abana yakoranye indirimbo na bwebwebwe yagiye mu ndirimbo ya Bruce the First yagiye gutyo ugasanga amajuru ari kuyakubita ugasanga iki ntabwo iziritse kuri old school gusa nk'ibyo nabo rero washobora gusanga nyine bo bagakwa amatu hari umuntu ugira pride yo kumva ko atajya kwegera kiramana ari bwakiza ngamubwire yuko nta kazi afite akavuga ati ah bapita imana baba barakuze bambona gute se sibishoboka se kandi ugasanga abayeho ubuzima bubi yaraheze nyine kuvuga ngo ah wapa ba cyangwa numva ashobora no kuza kubwira wenda simufashe kuko hari n'abenshi bagiye baganiriza bikanga deja hari n'abakinaga mbere bakugerageje bakonsatire bikanga oya ashobora no kumva ashobora no kuza kubinsaba simbyemere akavuga ati yanjye gusaba umuntu ikintu anacyanga rinyuzemo agahitamo ngo kureka nyine none se Nyagahe nuvuga ko mugiye gukorana ni impano ye wakurikiye cyangwa wakurikiye ko wamufukuza umufana udashaka ko yandagara mbere na mbere cyankuruye ni uko nashaka kongera kubona umuntu nakuze mfana nyine kandi nanone ufite impano yiheba avuga ngo ntagashaka kuzongera gukina filimi erega kudashaka gukina filimi ntabwo ari ikibazo ahubwo kuvuga ngo ufite ipantaro imwe buriya nibyo bibi ibyo ntabwo nibyo nafokasinzeho njyewe nafokasinze kukumva ngo ntabwo nzongera gukina filimi afite impano gute se atazongera gukina filimi kandi afite impano kuvuga ngo hari icyo aba atarabonye muri izo filimi cyangwa se aba yarategereje akabona nta n'ubwo nta mugisha ari kubigereramo ndavuganye rero mu gihe njye hari icyo mfite kandi mbishoboye kandi umutipe ndamuzi ari very well talented yego ndavuganye rero reka ngire icyo nkora which is good byanana namfashije hari ugiye ufata umuntu ari muri ya sisiteme ya kera ukabona nyine sisiteme iyo ngo iramugoye ariko baze ko namuzanye akahita yabudafuta kuri bansabe bagakorana nyine sisiteme y'ubu ngubu buriya bafite jenoside y'ubu ngubu barakorana ntabwo musubirishamo akubita rimwe umubwira sene tayari aba yagiye ntabwo yibagirwa nyine sikiriputi umubwiye ayifata mu mutwe aba yanagiye so ndavuganye rero wow mani ishimwe ntabwo hano kuko nyimara kumufata abantu barambwiye ngo hano urahiye bancira intege ndavuganye ntabwo nyabaga ikintu kidashoboka nakigerageza reka ngerageze noneho njye njye uzajya uvira ko kidashoboka kuko mbizi neza ko kidashoboka so rero nyimara kubona ko
hatangiye kuza iryo cupa tarishizemo ura ni n'umuntu uri smart cyane yeah uzi ukuntu muri za filime yabaga avuga ati mbonye ryamye eh n'umuri smart cyane rero ndavuga ni wow wa muntu burya arikunuza n'umuntu ukabona nyine ntaga ari kwiadapta akagukurira umwanya ukamera nka ugiye gutangira mu bishyashya ngiye nyine navuga ko ndi munyu ntago kubona namufashije byanga ibikunde nange ari cyo byamfashije bikanukanye cyane ako ako pitare ukuntu kiramana bari kuvuga gira gutyo ukabona rwose birasa neza imita usoro shaka kumwigana ko nabonye nta gishya muhemba mwigana gusa ntacyo ntigana ni mwigane nshake oya shaka kandi kantu wakora abandi bantu batarakora katari gushaka Niyo bobo yahisemo kubireka kuko abandi batashaka. Kandi uzagira ishyari babo. Umwana ari umugabo ari kwizunguriza ikiganza ubu nawe urabishaka. Oya. Yambaye n'impeta ubu nawe urayishaka. Impeta y'umuntu yayishaka. Ibyo bintu bivamo amashyi. Ngo mushake. Ngo mushake. Ubu wabona ugiye gushaka kugira ngo ukunde umere nka Kiramani. Reka reka. Kiramani se niyo washaka kumera nka we wamera nka we. None se uramukinisha igihe kingana iki kamakuru hano avuga ko ugiye kugera muri Amerika. Aramukinisha. Muri filime. Kuvuga ngo njyewe ese murimo kumwumva Kiramani ni fresh ni fresh twongejwe nini njyewe yego amakuru no hanze ari kuvuga ko Kiramani na famiye yarabimbye cyagiye muri interview mwabikomoje ngira ngo ni brag wo ari ukomeje se uragiye koko kwabikomoje ngo gute bago byibuka mu kiganiro twakoranye na byibuka subushize basanga kuri tele eh Tony yabivuzeho nawe ngira ngo ni brag ariko se ibintu byo kugenda sinzi nari byo biwa mwabikuye umwe araje bakutama ikibona mu mufi akira vugisha kura abantu badeco bise bagira ibanga nta n'umuntu uzabivuga bigeze ubona posting avuga ngo ngenda giye oya singo ngo yasinga posting usenye ko nagiye uyu munsi mu ruhango nigeze mi posting none se mubikura yo kubona we yava no mu ruhango na America ntujye buri joro hari ubwo bi posting oya singo usanga yose so bahasanze bo yabi posting bageze yo kare umuhungu eh akadibi baragira mu nzozi Jewe nago nigeze nagaza iyo nkuru ariko inshallah mane fashije wenda nanagenda no kuvuga ngo usinzajyayo bikunze nagenda eh nawe ubyifuza eh na mu wabyanga asekira kamakuru avuga ko byakunze eh kamakuru avuga ko byakunze ayo namakuru eh duhenura amakuru ya nyayo erega nta kibazo kira ndabizi ko nabyo bikunze gisimbuka ariko tukajya gukina mane biza rero umuntu ayisaba kubera impamvu igiye wanditse uzagerayo n'ikikurengana ushobora kutajyayo suko se nkuko rero mutegeje ubugira ari hafi kugenda niyo mpamvu nzemera yuko nzagenda cyane azagenda kimwe muri shakira wazaretse kugenda sakira mu buhanya muri Amerika mu Rwanda ubuze iki biterwa ngiye kubwira urahari kweri biterwa ni iki ngiye kukubwira impamvu naba nzajya impamvu agiye kugenda abantu bakabije najemba numva nabyumva reba amafaranga ufite agira miliyoni reba inzu wubatse reba imodoka ufite ufite umugore mwiza umugore ubwiza bw'umugore wese ubuze filime zawe zirarebwa rato ufite umugore. Baya nubwo atari wanjye ariko ubwo nabura kuvuga ko ari mwiza. Ni kuvuga. Nawe urabizi ko ayo mahirwe uyabonye. Wenda ngewe birumvikana kuko n'ubundi narashatse ibintu byose byaranze. Nasubize gute ko byaciye. Sha Peter arashatse urubwa ruramukurikira yashaka ni urubwa rukamukurikira inyuma mbiri. N'urubwa gusa. Ariko byaciyemo. Byaci. Reba iriya nzu. Reba ngewe n'uwampira imodoka gusa. Wange na buriya bukwe mbukoze nakwigumira mu Rwanda. Yegora reba nubukwe bwanane wenda naza bubonera muri America. Sha sinyeka ko aya mahirwe wari wese wayabona. Ngewe birumvikana. Wari wese tureke nange wari wese wabona nabakire bafite ibiciri bya danje. Babifuza kubona visa ya Rabor. Ba eh. Ariko basi wowe uzagaruka wenda nabo bagiye bagaruka. Uzagaruka. Ako se je simbizi nimba nzanajyayo cyane azajyayo bite byanjye ntabwo ndi amakuru oke twe twe nibuza oke nuramukugiye uzagaruka cyangwa nabuzagaruka amakuru nayo mubona tuje ku ngingo ngo hari umwana ariko ngo hari umwana bamutumye amagi arangije umwana araza hari abashyitsi muri sala kandi baramubwiraga bati ntukavuga ibintu mwana aravuga ati ngera mu rugo nkabwira mu rugo ko nazanye amagi ni bibi ahita yinjira muri sala ngo mama bya bintu tubitogose cyangwa tubiteke mu murete None uyu nawe ari kuvuga ngo wari haboro ntaho twavuze urukumva ati ndabizi ko uvuze kandi wavuze nta nigeze mavuga navuze kujya hanze navuze ngo ugiye kujya Peter yavuze rero Peter yageze havuga yavuze yavuze muri America yavuze eh ko nda uje tujya njoro muri America eh wagiye kujya rero gume si byo byabyo kwikoza eh hari umwana ngo yabonye admission letter
nyina rero ngo ahita ajya ngo ajya kumusabira ngo ku mubyeyi ngo abana Umwana nabo wasanga ari kuzuza fomu ari umuntu wamubonye ari kuzuza fomu yo gusaba visa ahita avuga ataragiye we oya Kiramani nibyabaye ngiye amakuru mfite ntabwo byamusabye kujya gusaba visa Nuza Jack Boy yaramubonye yaramubonye ajya muri jackpot urabona kuna jackpot kuno bakaraga pa jackpot ugomba jackpot ya Rotary Yo mbatake agisigaye yambara imyenda y'icyatsi buri gihe. Yo mbatake yambara imyenda y'icyatsi sha. Sawa cyane. Kira urasa neza. Ubundi se sha. Wese urangwa nko muri Amerika uba wumva nk'ahantu wa mbere uzahita usura ariye. Cyangwa uramutse uhageze. Je navuze yuko ntako mbizi byo muri Amerika. Ariko ngo uyegereza kamikoro eh nago mbizi byo muri Amerika hano nibereye meze neza nko Filipita yabivuze nyeka ko bya Amerika byaje nubwo natangira gutekereza ngo najye simuge rero narabona ayo mahirwe reka no kubitekerezaho ubwo n'umugore n'abana se muzajyana bajya hise uriya mugore wabona yamusiga DJ Mu haragafoto kuko mwana mwakonfirmye kugira haragafoto ka Kiramani sha wakankiriyemo ubwo muratangiye sasa rero haragafoto ka Kiramani uri kure ya poti se umurana gari kure ya poti tangiye na bende kagafoto se oya nagafoto bije bite baro oya naga rakaniyori reba ko umugore wa musiga washare mukono wafatanye sha ahubwo gikira gikore urabara musiga ariko hariya ni umugore wawe ngiye ndi kubona nabyo bitemewe nubwo ari umugore wawe ntabwo byemewe iki bitemewe nabyo biriya bintu mani birebe uzi ukuntu bavuga mu muco nyarwanda ngo wakoye nta hadakora reba kira niba nawe ku mbuga nkoranyambaga ibintu urimo zanjye ariko ku mugore wanjye mu nzu yawe imbere ya kwiziniyeri yawe brenda yawe gundiriye noneho hasi mani nizo yagundire agundire hejuru mu bicu bira ndabyemerewe bira byo bita kugundira se sembizi rete muri wabo barabizi ko bikora batabimenyeze jyewe mfite uburenganzira 190% ngo kugira ute ongera uzamuye ngo kumuhobera ngo kumugundira ngo kumuhobera reba ukuntu warebaga ngo nuko ari ifoto n'ibindi byakurikiye kavuga ngo yamusiga wagenda ntabwo bishoboka ntabwo yamusiga ntabwo yamusiga ibyo kose ntabwo rishoboka bakazaba bagendanye nabo babaho njyewe byaterwa buriya hanze rega rigiye ugira ita abana bajye kwiga yo rero ushobora kubikorera icyo ngicyo ushobora kubikorera icyo ngicyo education ariko mani nk'uko wabivuze ni fresh ni amahirwe nyine tu byakunze na murega wayitesha nawe n'abakire bafite amafaranga kubona visa yawe nawe aza avuga ngo nsigahe ndi ni sawa cyane Kirama ari amafoto gato namubajije ugiye gushyira amafoto oya kuri iriya foto oya impamvu namubajije amazina y'abana hajemo umugore we ndabyibuka ntabwo buriya ari amazina ashaka kumenya umubare w'abana njye mfite abana babiri ariko abo nabo mukuru afite imyaka ingahe icumi nabo wabyaranye n'umugore abandi babyarana n'abagabo oya hari abandi bana afite abandi bahe ufasha iyo ufasha nk'abana bawe nibo ndi kuvuga ok abo barahari benshi ufite ubwoba nanibaje oya mana nizere ko batameze nka bamwe njya kwigendera ntuza pasiteri inzahare niba ari inzahare yafashaga nabonye ibintu by'ibigabo biri kurira kuri cano ngo babyirukanye nubwo ari ibi bitsore ngo yaratwirukanye biriho birarizwa n'iki yego rata abandi bantu ufasha abandi bantu ufasha bangana kunga kuriya nawe bangana nka gutera ni bangana nka bari inzahure yafashe ni papa baba papa oya ni nyabana batoya nyeka ko umukuru urimo afite imyaka nka 14 gutyo ni bangahe abo ni sawa cyane benshi abo ni sawa ni benshi nigeze kujya hano ku murenge mpita amasanga umusaza w'imyaka nka 95 ari kuza ngo gutanga ikirego ngo ni imfubyi
iki ngo ni impfubyi nyine urumva bari bahamagaye impfubyi wowe kumfasha kizi impfubyi afite imyaka 98 n'itanu tuweze muzehe ko waje hano ati asusumira ngo impfubyi kandi ku babyeyi bombi iba n'uno tukabaye se muzehe ubwo yuza kumfuta babyeyi bari ko bafite nk'imyaka ingahe nk'ijana n'icumi Opo yaranyarutse. Hari amafoto tujye kugushyiriramo nzajya nkubazaho gatoya ku ifoto bagushyiriyemo. Ni utubazo tu very simple kabisa n'amafoto atanu. Ndese utwo tubazo adushubije. N'amafoto arimo. Ndora amaze kuririmba aririmba. Nabyo byaba bisengeye. Si byaba byaba birimba. Byaba bisengeye. Ndora akabaza gushyiriramo. Uhitamo nkuka gucangamo nk'uburirimbo nka bunga yaho ngaho. Ubu gospel urundi ukabaza ukayamunuka. Ndora imyemera kubi. Eh. Nuko ngihamagara imbabazi ziwe siritaba. Naragere cumvuka zirama zitimbwe nunsange mutima nkunda cyane ndakubahabariye fata gatapi gusa saksa mari gumurisha kabisa noneho reka nkubwire man kiramana urumva yagiye azana abantu benshi muri sinema kugeza no kuri nsabu zikuririmba mani wowe ntara karimura kamwe ka gospel waririmba fata kamikoro ugirama ngo uvuze ngo iki ngo ntara karimura kamwe ka gospel waririmba siko ndari umuhanzi oya umusenye ni umuhanzi kuririmba no gusenga bwa kabiri wenda ubyifitemo iyo mana oya ku ijwi ryaba rimeze kose rego umuntu araririmba kuririmba ni ukuvuga ugakurikirana amagambo umuntu wese uvuga yaririmba uzajya mu ijuru tuzajya mu ijuru bagupfukandira agapiano nta kibazo kamufyondere ngo kuvure n'umukire nta mukire uririmba ntabwo aribyo nyishaka nayiririmba kuko n'ubundi nacuruzaga indirimbo neza gospel nazicuruzagamo zari rero hazaga umukiriya akakubwira indirimbo bikaba ngombwa ko iyo ndirimbo yize mu mutwe ukamuririmba akakubwira nk'akarefu ukuntu ukakurira indirimbo ukatuvuga ati ni iyi ngiyi ukayita ngaho ushaka akamuririmba warabaningaga ya kera ika ariko ubanza na muto arabaninze na detrena nawe ngo yarabaninze inde detrena ngo nawe yarafotoye ngo yarabaninze na jerero bend ngaho njye nabaninze imyaka igera mu munani warabaninze kabisa hehe kuwe muhanda kubisimara mu buryo bw'abantu barabizi oya ibyuma byari ibyawe cyangwa byari iby'undi muntu natangiye ari iby'undi muntu byangira nyine nanjye ngingira ibyanjye kabisa ariko urugendo rwa kiramana barakwiye kurwigira tukwiye kurwigiraho kabisa wasanga yaramfatiye uturirimbo mbere garabaye mu biryogo hari muwe mwaka natangiye 2010 2010 urabaningaga ntugiye wari utaragira umugore wari ufite umugore oya umugore naramugize 2014 ubwo ndetse wari wamushyiriye ubufilime kuri sede yafatishaga afatisha filime we ahubwo umumama yaraje kureba inshuti yiwe niwe wafatishaga filime wanjye ubu ariho umubona niwe wamayemo pasi nyine cyemusura mwahuranyije ubwo umumama yakubwiye ngo ucye kuguha pasi yakubwiye ngo iki no njye nari ndi ku disika baningi ku muhanda then acaho aciyeho ndaroba nsaba pasi bama pasi ndatereta bambwira ko bazansubiza umunsi wo kusubiza baransubiza nibyo ubwo baguhaye nimero z'uwo muhamagara no yaciyeho agiye kumureba yego nkuko baningira hano umuntu aje kureba aho hepfo aho ngaho igipangu kiri aho ngaho nyine rero ndavuga ati kana kagiye mbona niwe bavuganye ndavuga ati ubwo rwari bavuganye niwe uraza kumungezaho umubaza uwo mumama amungezaho ubwo nyine yamukugejejeho gute yaragufasha ubwo yatereka mbahuze ok njye naramubwiye ndura mwana na mukara akamanike nagakunze ko ngiye nkunda nyine nitwo dusize twa francoise utumaneke arambwira ati se wowe ko nzi ko ukubita ukica kiramani badimani muri karitsi wari uzwi ku bisima badimani kiramani turamwica umwana w'abandi na none ndagukizwa ni umumama yagize ubwoba reka nawe uri umubyeyi wawe atahandi afata icyemezo urizi mu buzima tuba dufite abakobwa dukunda wa mukobwa uba ukunda kuko nyine jya ari cyiza ariko ukabona nyine ntabwo ari cyakubaka wa mukobwa uri gukora icyiza ariko kitakubaka akaba ari wa mukobwa
ugira ukita vana mu nzira akaba endiran hakaba ari no yo kabere niwe wayizanye ariko ranize niwe wayizanye ibanza ariyo kiramani yazanye hakaba no mukobwa uvuga ati uyu ngo yambera yaba mu mwana banje rero nyimubona nambiye ndirewe ngewe I promise you ko uyu ngo atanukanye n'abandi bose buzi nyine nirirwa mbeshya beshya sinzi impamvu mbyiyumvisha mu nyine tu nyimubona kabisa nase numva ko byanze yambera umukunzi wa danje rero ubwo nigwaye samuza nawe ndatera cyangwa yarakiri muto we eh yarakiri muto nde uri yamushye mu sicyo gihe muto gute yarafite imyaka 18 19 eka hayi ubugiye kubara barikize bageze amafaranga ukareka imyaka y'abagore babandi nabacaka y'ikigo none se ubwo pase y'umugore yaragira amubwira uti hari umusore wagukunze cyangwa agwaye nimero ze cyangwa yaraguhamagara abahuza muri ko nyine we ukuntu yarajya mubwira ati ramutipe yagukunze umwanya muganire eh umama nange uzamungezeho ngo mu mwanya muganire oya uzabanza ujye kwicara ku bisimace w'umukobwa baziranye uzahicara kwa mbere nibaguhira ubone ko ujya wasa umama nshapfuta nawe uzaguhuza yarajya mubwira ngo uri ramutipe yagukunze ngo mu mwanya muganire nk'umuntu mukuru kabisa cyarero ndagendera tirite nyine kugeza utere tuti utere tuti oya ngiye kuvuga ku ntete nyine waragiye umubwira ngo umfate iminota 50 ndi gutereta nkubwira nyine mabura kunze niki ariko urumukuntu ari serie ntabwo avuze 49 senkani yuzuye yarakije ehe usobanura uburyo wamukunze icyo wamukundiye bari tubwire ngukuntu wamubwiye ibintu wamukundiye cyangwa wamukundi tubabarire ngo nabyo ni ubona icyo gihe byatumye kwemera ah okay ngiye narabibuka imitoma namuteye icyo gihe najyaga nyukoresha cyane umutoma wamuteye wajya gukoresha cyane nagiraga imitoma unkoresha ahantu hose kuri uru mukwagura ni mesaje mufatinga ku bantu ati imbunda yanjye y'iteni uri kifata mu gihe reka nohereze ati icyo yegukanye injyana icyo nuko bumeze ngagira ibyo nongeramo nyine ubwo umutoma wamuteye ni uwe innovation ubagara umwe nyine akantu kagunda kubakurura nakantu kuko igirize mikorosha akantu n'uruzi ngesha ruva ndakubwira gati umva umushyemo we nyina niba ari gutera ikiso ya wisha mu gihe aho rwari bitandire sono wa we uko dushemo twese rari yaza no kumushyiramo na aho rwari ruzingi kubugi bwimbu gitereka akubwira ati akakundaga kubonaga gatya ataho yari icyaye cyane imbu gitaje ni hehe mbere urengeza mikoro aho n'uruzi ngiyekira mbere yo gutereta umukobwa abakobwa bakunda umusore ugijwe nyine bya kigabo iyo icyo nyine kuvuze ngo yo nyine ari training zakajwe aragakomeje so rero iyo ijwi nyine urifite tayari bwo cyambere wagitsinze ikindi nyine kumubwira umuri wa maso utari bahasi utari ku ruhande nyine ku buryo muri ya mu maso nta akabara nahira hakana aya mbonye icyo najyaga nzira wowe uri kwirebera hehe inyuma muri telefone kandi ngavuga nka se muhungu okay so rero ubu netaga nangira ngo tereta bite byawe zo umeze neza anyway banye tayanik nari nkubonye utambutse sinzi imba ndabyita ubusazi cyangwa se gusa nyine niyo naba nasaze byanshimisha ari we nsariye urumva sinzi impamvu mise ngo ukunda bwa mbere nkubonye sinzi impamvu nibwiye ko nyine ukwiye urukundo rwanjye uri umuntu mwiza nimba nanibeshye nta kibazo gusa nge mbonye uri umuntu mwiza ukwiye nyine kuba ni byinshi nabakopyeza icara wige na vedition uwarukumutoma se cyangwa ni speech uvuga ngo ubundi urabanza ukamushiramo akantu kuko wabonye ari umuntu mwiza arumva aho ngaho ahita yirinda kugira kukwereka ko ari muntu sinzi niba nibeshya unagashiramo sinzi niba nibeshya ariko unagashiramo urumva Peter eh sinzi niba nibeshya ariko uko mbibona mu bigaragara ndabona uri umukobwa ufite umutima mwiza warezwe indero wenda nshobora kutaba umunyamahirwe ariko niyo mutama amahirwe mukaba kuba inshuti zanyu byanshimisha byaba iby'agaciro kuba n'inshuti n'umukobwa mwiza nkawe
nyine nuganishe ku rukundo cyane muri kereke ko nubuga mbere kimubona gera ku bugi bw'imbugi kuri na bwa bugi kuri bwa bugi nanjye none ndira nimvuga gakije yere kwigisha uko bate none se twese ntubona ko twagize urabona wageze ahantu hanyaho ubwo utabibwiye ngewe utabibwiye bita wabibwira nde utabibwiye ngewe none wa muto banza umbwire wa muto mu wateraga bose nubu nyine nubu Bref, uri uri muto mwoteraga uri mukoga wese. Chao muso. Ahubwo ni bagiye kuri coding ambaho. Aho mura bakari coding zari. Bango herereje umuntu. Ariko guteretera. Ni ijwi dore bari. Namubwira ko ari nje. Ni ijwi ari kuri bone y'ubuntu. Numva ko ntumye mvuga. Ari ndire rege ibaho akuntu cyaje kwaza dutetse abakobwa abizi byangi bikunda bagomba kukubwira akazagusubiza. Eh niko byagiye. Babagiye kubireba he. Internet ni 5G. Bisigaye bigenda gutetse. Basigaye bagusubiza. Ahubwo utarabasubiza ari wowe. Yaguhaga nk'icyumweru. Muri iki cyumweru ugomba kumakinga show yuko umubajije ko yariye uko yaramutse. Ukaba wamenye n'icyo akunda muri iryo muri kuganira ukunda iki wanga iki mu byo kurya ukunda iki ukahita wijisha rero nimba akunda imbuto ukahita wiriza nk'inuza nka pome nkabati hari umuntu ugiye uri ku muryango uri kumanga murebe akahita asohoka akamuhereza ibintu byo n'ibyawe muri ya miss bataragusubiza uri kumva ukongera ukijisha ariko gutereta nyuga nyuga kugira ngo bisaba amafaranga kwijisha kwa kundi nyine ugetse kutamage no munsi ya wagira imana yavuga ngo na main traffic ugatoreza nka bitanu eh utoreza nka bitanu akabaguza nka mainte y'ukwezi kose ugahoza yabura buri gihe ukindi kandi ko utazagera ukora uri gutereta umukobwa no kubura amagambo uvuga kuba shaye imbere y'umukobwa gihoro nyine ufite amagambo yo kumubwira kandi y'ubwenge kindi aho jo umusetse ku buryo ayicara akumva aragukumbuye nyine eh bumvuga nyamasanga atatu kuri telefone aricara yakumva nyine yabaye board akumva ko nyine by'umusetse akakwihamagarira ati ka kamari mari hari watu dufite ibiyiko birindwi terekaga akamara bugingo kansetse umuntu w'umugabo akifata agahinduka kamari mari uzirinde rero gutuma agira irungu mu gihe muri kumwe cyangwa mugihe muri kuganira ubundi uri kumva cyangwa hasa ubwo buryo nzigira igishoshwe nka yansetse ubwo cyakirikaho ngo nikara mu pita ntako yaba ari mu ishuri sadafite icyo kwandikaho nakara muri kayi w'umukomediye ikizima pa gusetsa nuko ngo ikaramu yibaye ikibazo ngo urufite amagambo ariko ndi ndagira ngo kumva buze ibyo umubwire no guhora ufite ibyo uvuga kandi kindi ibyo wamubwire no musaba ibyo umubwire ejo ngo nsabire rero na nsabi ya myenda yo gusetsa nize nyo oya si ibyo ngibyo bizajya yambara muri telefone za yumba abona ko yambaye Bayatse yakubonana na itsabye yende ya mitutu icyabi kibazo umwe ya mitutu bihumura inzoga nino karabona kuri umupapa bihumura n'abaka byo ntabwo bari ngombwa arakumva bihumura n'abaka no ari ukuntu ubusanga nyine n'amagambo ugira nyine ukajya uburi shayo ukuntu wabuze ibyo umuganiriza gihora ufite ibyo umuganiriza kandi akaba kubona nyine akaba interese n'ibyo bintu uri kumubwira se nabo uri ibintu umubwira ngewe ibintu tuba twavugira n'ubyo tukabisubiramo nuko rero Jo rero hora ikibazo hari ubona bibwiye arambira ngo ko nta bintu ugira uganira bitari by'akazi. Wajyo baseri. Oya ni by'akazi nabyo bifate. Ubigire ko ngo bibente bimwinteresse nyine. Yumva nyine ko bibushishikaje. Ubwo Peter yajya gutereta gatatangira ngo wakoze cyane ko mu mwanya ngo tuganire. Nkuko nta gihe kiganiro ubwo nawe tugenda bakinjira gato ngo wakoze cyane ko mu mwanya ngo tuganire yewe urumva jya mbigira seremani nkavuga ni saa kumi n'ebyiri zihuze hano muri karitsiye aho twahuriye mukanya ngiye kujya muri dushe ntiragira ngo nkumenyeshe ko aka kanya udapasi yandagaje ubwo yajya no gutanga cyangwa ati wakoze cyane kudukurikira ni he ni sheri ntuzi bibaye ati video ndayiboneye ntuzi ko ari we ntiyatari rubaza abantu bajya bavuga ko aterasi na yangenda ndayibonye ni we kabisa sese none se ubwo ngubwo harya umaze kugira filime zingaho ngo uri gusohora ntabwo uri serie izi gusohoka muri kano kanya ni my heart ndetse na big mind ariko zari ama big mind comedy busigaye big mind films and then hari n'indi nshyashya ngiye gukora rero irimo banyagaye yabo yose na nyirankende se bose nyine abaza haba hari nyirankende rero se warurwa igitunu muri abahari bose bakera ubwo nanzovu yagarutsemo ntakubwiye ngo abahari bose bakira ugize ngo ikigo na Sekaganda niwe udahari nakanyombye niwe we abahari bose Sekaganda we ntabwo yasa sebo niwe utari mu nyine wese akona nuga yarari mu yaje yaje nyuma cyane yaje nyuma nyine yaje ubundi bereze yitwaga haranira kubaho yitwaga zirara zishye yitwaga zirara zishye yitwaga haranira kubaho nuko rero bari bose bazamani
byamaze no kwandika script ndanazifite episode 20 ejo wundi tariki 30 bahita batangira gushutira ariko nagiye mba narakinnye filime kera ntabanyihereye amahirwe kirama ngo nuko ari z'urukoza Sony zitemere gusohoka abadata ko zisigaye zisohoka ari nyinshi koko babu ibyo byari bya kera zitakemerewe gusohoka ubu telefone yawe ko nayikozeho mukaba yankabona jira zirajegera zarubana nyuma y'izo rero hari na The Spy bari barayibuze sigeje shuti ejo ndi kuwa kane ya nyuma muri kwezi igomba gusohoka uko byagenda kose kuko iyo bazajya babibona ari mu cyumweru ko ni boru nsaba gutekereza cyane ntabwo nayebaho ko nk'uko mbaho izindi ko yo ya rero nayo izatangira gusohoka soka rimwe mu cyumweru ku wa mbere nyine ubwo ni kane mu kwezi hari akantu kasirikire ejo bundi imwe muri episode zayo yagize miliyoni views biriya bivuze iki kuri wowe bivuze ni achievement ni cyane kandi urumva noneho biba byama n'imbaraga zo gukora hari izindi najyaga nk'uburo zikafunya kuri 900 buriya zirimo 900 na 1 million ngiye kugira ikanga ubona mbere miliyoni views najyaga nzigira ariko nkazigira ku mafilimi ya Maxio kandi Axio zera kuko mfite video ufite miliyoni 9 afite miliyoni 7 afite 11 ndazifite nyinshi cyane miliyoni ariko zabagara Axio kandi Axio iravuna bya atari Axio kujya kuyikora bigusaba kura shooting video imwe kuko bisaba gufata buri tik iyo video imwe n'aba petits zige nifite yara bose babaye abastari basigaye bahenze kubafata ukabaza kuri tele rero ugiye gukora video ya Axio itari bwinjira n'amafaranga ari bubahembe ukabona nyine biraza kugorana birasaba ko njya kuri tele ndi bushutinge bore 6 bavuga ni 5 zabahembye imwe yungutse ariko ndashimira Imana rero ko runo byabaye bikaba no kuri film itara Axio niwe njya kuvundika nk'imvune ndavuga ni wow bwa ruko na mbere wagiraga views miliyoni nana amafaranga yinjije ya cyane ikaza mu gihe mu mezi nk'atandatu ari ngo kubona go miliyoni tangiye kwiyandika ariko yiyandise mu byumweru 2 buri cya gatatu ngo cyaje kijyaho umva iyo ngiyo yazanye n'amafaranga deja kuruta yandi yagiye kugera miliyoni ikaza wagiraga video ifite miliyoni nk'icyenda ukabona nana miliyoni 3 yinjije ese nka buriya nk'iriya mu byumweru niba yari byujuje mu byumweru 2 cyangwa 3 nimba uri fine kuba wabivuga yinjije nk'amafaranga ngayo kugira ngo twumvishe abantu ko mu gihe gito hari icyo byatanze iyo ubuyonyine ubwanyu iriya yo n'ubundi yinjije miliyoni yinjije amafaranga y'u Rwanda miliyoni na 200 miliyoni ubwo hafi igihumbi ako miliyoni bane site y'amanyarwanda abaho n'indi itari y'abanyarwanda ariko iyo nayo ni kuko yumva yagize miliyoni mu gihe gitoya iyo nyine igihe gitoya ni ikintu kindi wari wayitunga se miliyoni wowe wapi kitari rya se ngo nayitunga nkayigaburire ya musa miliyoni site miliyoni miliyoni sibaho gusa by'iki cyangwa inganite yemba numva ntazo si rimwe n'amazero 6 ze ni rimwe n'amazero 6 ubwo se ukuyemo rimwe ugiye ufata gutya mu ntoki miliyoni ukabona ntagiremera se miliyoni uranemera bibaye ari ibiceri sha uri uranabizi warayifashe no kushangira oya ari ibiceri by'icumi ariko ntabwo yaremera nk'inote za 5 kareka ngiyo miliyoni akata umuntu wakantije nubwo nyine menye ko ufite miliyoni yagutije miliyoni nuko iremera aka kanya nshize ku isoko ntabwo nayiburamo nawe ushize ku isoko ni wayiburamo ikeneye je telefone baba iyo ni bita telefone sha enda ikubise mani babarire ariko rera kwiye kuyitunga riba ni foto irimo washyiramo iki babo nzo wajya gushyiramo ibishwa mwenyo bya mama no mazima washyiramo iki subwo imenye wakwishyura iki wasuwe gukora umushoro no no nyimbe ageze mujya gufungura uri umutekinisiye babo ni na screen kutayikoresha wabona witwerejwe n'aba bandi bari twereza barwaye impyiko wabona ugiye kwitwereza ngo wishyure telefone yawe iyi pochette irahenda hava utagira nyamuneka igurumba 40,000 pochette ubu kintu cyangwa ari kibagihenze babu mico mini bakindahenze oya ngiye se wa mico nabo nzi ibintu bihenze wa mwana wemera amafaranga nirirwa nyandikira message nizigiye kuzamenera telefone witwa ndese no muri comment barimo ngo nyibukiriza babu oya se man mwoherereze man baba rumwe nimero zimbe baraziguha ni kuri Instagram wa yandikira uhita unazivya mwoherereze wa muri na sine oya ntabwo muri sine aya mafoto sikira manu ramubaza cyadusoza reka tuyamubaze ndori nawe abadutegurira neza cyane kugira ngo dusoze turamya urabona bari abantu sibyo ni Fabiola na nyina wa Mboko sibyo ugiye gukinisha filime ukeneye umugore uyu muntu ugiye gukina n'umugore w'indushye wakinisha
Nungu windushi. Mm. Fabiola. Niyo wakina windushi. Twakomeje. Okay, shyira indi foto ya kabiri. Twihuta cyane. Vuba vuba tuguruka. Twitwangura. Samusure na Irunga nge niko muri. Tuko wote na Karisse Ernest. Ugiye gukinisha role. Ukeneye umugabo ukina ari umuhehese. Wakinisha nde. Samusure. Shaka bese. Cera nyiga niga jekamajwi ngese. Twandetse kwa yimwiza. Cera nyiga muri tronkome ari umutipe watubwiye ubwo giye urumura ntiragira ikigari. Umutipe watubwiye ngatuye hafi na ya Iraq. Umusekereto aho ngo mwita Samusure ngafite abana 12. Urabona bariya. Eloza Esperancia na Mukamanzi Beata. Beata mama Nick. Mama Nick. Ni ntare ingore. Ugiye gukinisha none ari ukeneye umugore w'incege. Incege kandi. Kuvuga ngo. Ye. Bose amahani barakubuni n'abakinnyi banjye bose. Amahani barayashobora ariko utuzi wa brandinze cyane ni Esperancia. Urumva nawe niyo wahamahirwe kumva abafite n'abafana bamukunda muri ibyo bintu. Barumva nk'icege ari akabakananutse bidasabago. Oye bose barashobora urana mumanika mahanare ewanara yashobora kabisa kandi akakina neza ariko uko suza ariko kuri suza nyine bya byaba n'iyo demene yo none ubona n'ibyo byiwe utandukaniro ry'incege ni ngari niri si bimwe suza incege ni ngari ushaka kuba incege ariko ingari ingare ishobora gusuzugura umuntu wayendereje ariko incege iragendekana gushegaho ndake n'ibyo sansi reka tubifate gutyo. Okay, indi foto. Wabonye ingo yakina mu ndoto ugiye gukenera umukuru w'amabandi umuyobozi wa gang y'amabandi ikiri gumbaza byinshi mwana uzi ntiwari ku mafuta uri kwigana afite n'imbunda wewe usibye n'ibindi usibye n'imbunda nuko nareba ubwabyo biri kwi ari nawe utajya kubaza umuntu kwe nawe ubwo mwaka uri papa no akora muri pediatri ibutare ari buri abyaza ni umuganga w'abana nkumva umuntu ubyaza abana umva bafite n'umuntu abyaza abana se Skori boy amufunga. Ni umuganga w'abana ntabwo byaza. Umuntu wo umuganga w'abana. Kanyombya na Nyagahene se. Umuntu byaza abana. Umwaziteguye rara. Kanyombya na Nyagahene none ukeneye umuzamu. Ukeneye umuzamu. Ni nawe umuzamu mwiza. Ariko ari buriya umuzamu ashobora kuba afite character itandukanye. Ushobora kuvuga uti nyenda ashaka umuzamu usetsa. Oya. Cyangwa ukavuga uti ndashaka umuzamu. Subona okay wenda simbizi ariko ahantu henshi nagiye. Mbatsanga ba kadogo. Bose bafite akantu bahuriye. Nukuri kwima. Iyo ndebye iwanjye nkareba uwawe nkareba uhuriye nkareba wundi. Nsanga bose bafite akantu bahuriyeho. Byakugora kubona umukadogo uri seri. Barahari. Ndakube uzarebe neza. Nari umuzamu. Muzamu jira hano icyo kibazo yakiri wuncanga ubiberewe se ubiberewe no kuba umuzamu oya ubasha ubiberewe no kuba umuzamu ni bose ubwo barurinda bose umwe ari yajya subiza y'abantu batamuhaye tipe ari muri filime uvuze ati ngiye gukinisha filime character nyine wayitsindira ni Kanyombya. Okay. Ni sawa cyane. Ngira ngo reka tunasoreza ngo Peter. Sibyo bari fresh. Yego. Kadusoreza aho ngo ariko dusabe ndori gatoya. Shimire kiramani kuba yanaje. Yego. Indirimbo zawe ngo ubuzire kunyura he. Eh wafunguye cyano. Yego. Ni ndori Trezor. Ndori Trezor. Office. Trezor office. Ubwo ni cyashya se nyuma yuko uvuye kwa Yudita? Boya ni cyano cyashya. Ariko sindatangira kwishyiraho indirimbo zanjye ndi gushyiraho cover ndi gukora. Ziba zinaryoshye ko akuririmba neza sha. Rokore ko Imana yagwa mu gisha. Ubwo cyano yitwa Ndori Trezor. Ndori Trezor official. Ndori Trezor official kuri YouTube. Yego. Aha, aho ni sawa cyane. Se si twasoza. Ese uririmba he? Njye nibaza abantu bagusupa kurira gute amafaranga. Nigeze kubona wa mutipe Frank wageze muri Amerika ariko ngo uranzanye ndirimbye kuwa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu w'abakristo bari kugenda bataha abandi bagaruka abandi binjuri kwinjiza nanjye ugomba kumpesa eh ariko uriya mwana bicaranye na bacuranga neza piano na bacuranga neza wowe yitwa ngiki yitwa Mico turasengana ni n'ubundi ni umucuranzi ngo uramusengana ukagusenga se oya no
dusengera mu itorero rimwe ahubwo mujye mumubwira neza turasengana no mu murimo w'Imana koko biri seriye ubuvuze nabi ikintu nubwo turasengana ahubwo dusengera hamwe eh kuko ivuze turasengana aransenga nkamusenga urumva dusengera hamwe eh ampa yego nari mubaje buriya ni yandushumura ashobora kugukoresha kugukenera mba nko nko mu bukwe yeze numva avuga ngo arimba mu makwe yego ubukwe nako Ege byiki gihe babashatse batandukanye nibizaba makwe nyuma kuba bizagira biba makwe urimba mu bukwe ya mu bukwe ariko nabwo nkora mu gospel mu gospel Bwana mugeni wa musohora muri bwa kiramondo bamushize uri kwayura Indetse wari kiramondo bamushize ari kwayura Arananiwe Arananiwe wari uze go kubera wayuzwa n'inzara n'abarashonje Oh apa ubwo nayo n'inzara Umuntu ufite restaurant Ubwo se Austin kajya kurira mu biryo gafite restaurant Ako zari ko nibisanzwe barahenda Yamo ari wapi Wako barahenda Iyo muhuriye mu biryo bwa wazangu Austin ko waje kurira hano ngo kwakoze barahenda uka akoze barahemba barahenda bana none rero nawe ushobora kuba uri kwayura da byakomeye ariko n'amasaha wayo ntawe uzaje kurya kwa kibonke man nagiye yo banagira ibiryo byiza man tumuciri nari ibiboro ibiboro by'ibi chip cheese potato harimo n'inyama umusumwa umuciri afite uri mu nkoko ariko uraryo tugiye ejo se uzangurira se nta kibazo murabyumvishe ba kibazo kabisa nta kibazo kabisa Haite bira hanga umurinjiri muri handuze kuri kagazo kamaze ruguru y'umuhanda iya kabiri guma ni mu gipangu ku bantu bakunda nyine abo bari privacy bo bibiremwa aho ngaho afite no kuno mu hirye noneho nana umuntu waramenya ngo murahari ari namadiva aho inyuma n'imbira arimo amadiva nyine igipangu kiba kinafunze cyo nyine tu parking arimo parking y'imodoka ajya mu mutwe nka 20 kabisa nago parika hanze imodoka yawe uyiparika mu gipangu mwe kwa kiboka ameze neza waruvuze ngo kesho nitakura ku facture ya babu apa apana oya nakibazo sasa waruvuze ngo ushobora kuririmba mu bukwe na hehe handi ya ni mu bukwe mbo no kukiriyo niki ya kubiriyo uburirimba ngo cyukiriyo se ya ni gospel eh ah okay ni gospel okay pita nawe iyo umuntu yapfuye uvuga ati ashobora kuboneka akazi oya iyo umuntu apfuye aravuga umusaza aravuga ati wabona nyaho ni abantu bakora isanduku ni abantu bakora isanduku uzandanyura undi mukire ntabwo gupfa uzandanyura umuntu ukora amasanduku uje kumugurira iyo kumugurira ntabwo uje ubaza ariko niwe wakuberuka kundagira ikiraka ndagukature rero nuko kuzandanyura abandi bakire Sawa cyane. Peter, njagira ngo natwanasoza, turaza gusoza. Turaza gusoza ndora turirimbira ariko reka tubaze tubwire yuko ushaka amafoto meza wagana Didi Studio ni mu etage yo kwanda majye. Bitwa Didi Studio 1 kuri Instagram. Kaina nimero zawe Peter mukanya giye kuzibabwira. 0788517139. Aho ni muri Didi Studio kandi ushaka kwambara neza ukaberwa nk'amakote meza nka tuba twambaye wagana Ibla Collection. Ushaka nanjye kwambara nk'uko nambaye. Eh areka kiramana banzi reka kiramana banzi. Nuba ngo hari uwo bita urugero fashion. Yeah. Imyenda myiza cyane ya made in Rwanda. Yego, asa mubi atangorera imyenda 10. Oya uriya ndamuzi main. Adoda neza imyenda ya made in Rwanda kabisa. Yeah. Urugero fashion ariko ushaka none ikote ryiza ufite ubukwe. Eh, ufite ubukwe n'ibindi biro byo bitandukanye wagana Ibra Collection Kigali niko bitwitwa kuri Instagram ni Ibra akarongo collection akarongo Kigali cyangwa ukadomagara kuri 0782851435. Dukorera muri etage yo mu isoko rya Nyarugenge muri F2 56A. Hanyuma ugasa neza cyane reka ndora dutaramire hanyuma turasoreza ngatwe nabo turi bugaruka hano Peter sibyo byari fresh ahubwo tugasirimba ho gakya twitahira twashoje sibyo byari fresh hanyuma narabataramira ashaka kose bakantu kama okay mwese uko mura kubona abantu nkamwe akabonera rimwe gutya biragoye sibyo dukore subscribe ikintu ushaka kubasaba niki ngiki okay ushobora kudakora subscribe
ariko mwebwe uko mura mushobora kumfasha cano yange mukayigeza ikazamuka ikazamuka kiramani noneho wowe nibindi noneho kiramani wowe nibindi bindi kirama buri nta kuntu wa mupiningira nko muri kiramani wambiye nange nakora subscribe ari ubimbye yes yes urako kirama buri ntibyagushobokera ukamupiningira nko muri episode nka zingaye ubwo bufasha wabukomeye cyane ariko kubera ko ubinsabye kubimukorera oya para kubinkorera mugiye ndi muri mudu nziza it's okay tuzaga supportinga ndikumva mbaraga ku mahirwe ko uri n'umunyamahirwe nyine aje igihe cyiza ndabivuze neza ko yo bigukore ko ngiye kugira nshire muri link yaraniyumva 20 ariko urumva nzagushira muri link ufite indirimbo zingahe mbo mfite nindirimbo ebyiri ariko izo zo zari ziri kuntuza kwiricano nuko umupiningira gusa ariko iyange natangiye ubu nta ndirimbo zanjye zari ariko hari amakava ndi gukora meza kandi mba ngupiningiye eshanu uko iyange bayibye wowe wabikora no kurara ubwo umaze kugira kafa zingahe kwiyocano cyane n'ebyiri kuko nayifunguye ejo bundi yitwa gutya rya trezoru ndori trezoru fish aririmba neza uno muhungu kabisa aririmba neza bro okay nacho ufite indirimbo zingahe noneho kubera ukuntu nta cyano mfite afite kave ebyiri kubera ukuntu nta n'izindi ziri kuri nta cyano mfite sinemerewe no gukora subscribe yani ndori pita ceceka ceceka ibintu bya youtube ndori pe kiramana ari kwivuga nacho ubwo izo link ebyiri ze kuzima yego ubwo nimero zanjye zo kuzima uya ndazifite si tuvugana si turanavuga naho reka ubwo rero ariko mfite abantu benshi mfite ndore niwe ubizi ndabizi ndaguhamagara nta kejo nzaguhamagara nzaguhamagara hanyuma nzagupiningira muri cano zanjye zose hariyo ufite big mind empire ukagira na kilamani empire na the kingdom ari nayo icaho spy urarenze ndagapfa hungutinye none se wakora buriya bukwe wayatoraye isaba cyane ngaho rero twizihirwe ngirango ngo twene naho ngaho gahunda zacu zigiye gusoreza tugiye gutarama gato tuzasubira ku munsi wo kuwa kabiri the choice live ku marink nayo ndaye gushaka kuri state turazishyira wakaze se ko ari ho mfite kuri state nawo uzanyibutse ku state zirego naro bishi nayo kabisa aho ni sawa cyane murakoze cyane mara kadushimira abantu bose bafasha umwanya bakatureba wowe wicaye imbere ya screen yawe abadukurikiranye kuri youtube n'izindi channels zose zigiye zitandukanye mwakoze hera abantu bagaciro katubasoreze dutaramaho gato yanditse na ndori ariko mujye kuri youtube channel ye yitwa ndori trezoro official numutipuri talented kandi ijambo ry'Imana iyo buryo urifashije rigera kure hanyuma ubutumwa bugatangwa ndori twagiye cyonda piano sha yese ngiye kubara imbere indirimbo yitwa niyo ndirimbo ya Medi ni nayo ndirimbo byo rero Don't choose live